Mwiriwe mwese muri kumwe na Lisa Kana. Ego uyu munsi ndagira ngo tuganire ni gute umuntu yashobora kugumana umunezero n'ibyishimo bye kandi aca mu bibazo, mu bigeragezo, mu bintu byinshi bigiye bitandukanye bibangamiye ubuzima bwe. Reka mbaribwire rero nshuti, ubuzima bwawe ntuzabugarukirize ku kibazo cyawe urimo gucamo. Ikibazo cyawe ntikikakubere indangamuntu cyangwa identite, kikakubere identite yawe. Si uko uyu munsi urwaye, kurwara no kuba umurwayi biratandukanye. Nabagira inama yo kuzanga rwose kwitwa umurwayi. Ushobora kuvuga uti Kalisa ararwaye, bitandukanye no kuvuga ngo Kalisa ni umurwayi. Sibyo? Ibyo bintu ugomba kubyanga kuko uko uhora wivuga ndi umurwayi, ndi umurwayi, ndi umurwayi, bigeraho ubuzima bugafata uburwayi. Niyo mpamvu rero uyu munsi nagira ngo nkubwire ngo ntakagire ikintu na kimwe kibangamira umunezero w'umutima wawe. Urwaye, uri muzima, uri guca mu kigeragezo, uri guca mu bibazo, buri gihe reka nkubwire akantu gato. Uyu munsi aho wicaye ndavugana cyane cyane wenda n'abadafite ikibazo gikomeye muri iyi minsi. Buri wese afite ikibazo, ariko uyu munsi hari ubwo ushobora kuba uri gushima Imana, ubyina utera haleluya, uri muri ambiance y'umunezero. Ariko ibuka imyaka 5 ishize hari ahantu wari uvuga uti Mana nuhanguka, sibyo? Niyo mpamvu rero umuntu nanone uri mu kibazo uyu munsi yakwiye kwibuka ahantu yigeze kuba ari, Imana ikamukura kirya gihe, cya gihe yagukuye hahandi. Ya Mana ntabwo yahindutse, ntabwo ihinduka, ihora imeze kuriya, uko yahoze nikwiri kandi niko izahora. Ibyo ucamo byose menya ngo babifite icyiza kibiri imbere. Ntukagire na kimwe ufata nk'ikintu kibi cyangwa ikintu kije gutuma ibintu bigenda nabi. Ugasanga umuntu ararira ngo bamutwaye ngo akazi, bamwimya akazi. Ako kazi se niba ari kukagera ukazagwa muri ziri esikariye ugapfira hariya, Imana yo kwiba yagutanzeyo, ijisho ryayo ko riba ririyo. Irebe uyu mukobwa nagera aha ngaha bazamufata ku ngufu, ukarira ngo uriya abandi bagutwaye akazi, bagutwaye umugabo. Bangahe bako, bangahe umuhungu wakubenze wajya kubona, cyangwa se umukobwa yarakubenze ageze imbere akubitana n'umutera za sida, aragenda amera nabi. Reka nkubwire, icyawe kirahari, ikigeragezo cyawe kije kugutera ingufu, ntago kije kukwica. Kandi se umundi gupfa niki? Abantu benshi ko twibaza ngo kikibiri ngo kizapfa, iki cyo kizapfa. Ariko rinda umutima wawe kurusha ibindi, rinda ubugingo bwawe kurusha ibindi, sibyo? Nshuti y'Imana, reka umunezero uhore muri wowe, reka umunezero ugumane nawe muri kumwe, ugume mu byo ukora byose. Urababaye nibyo, urarwaye nibyo, ariko nturi umurwayi, nturi ikibazo, nturi imbabare. Ufite ibibabaje ariko nturi imbabare, ufite uburwayi ariko nturi umurwayi, sibyo nshuti yanjye? Ufite ubukene ariko nturi umukene. Reka umunsi wa none nshuti yanjye wanga ikintu cyose kigushyiraho identite runaka. Uyu munsi ibwire wowe ufite ubushobozi ku rurimi rwawe, ufite ubushobozi bwo kuvuga icyo uri cyo, wowe bwawe itongere icyo ushaka. Ndi umugore mwiza, ndaberwa, ndi igisubizo, uvuge ibyo ushaka byose. Ndi umwamikazi, ndi umubyeyi mwiza. Uvuge ibintu byose, ibyo utabwiwe n'ibyo batazakubwira. Ese ko hari uwo kukwima uhari, kuki wiyima? Kuki wiyima kandi abo kukwima bahari? Ariko wowe ubwawe uyu munsi, wowe ubwawe wibere marene, wibere parrain, wibere papa, wibere mama,
urugendo umere nk'akakana gatoya ugenda ugatongera ukabwira uti mwana wanjye courage umeze neza uratambuka ukaberwa la mbega ukuntu useka neza. Ikibazo kiri hehe niyo nawe afite iryinyo ryavuyemo ko nseka umuntu akagira ngo narikuyemo mbishaka wampangaye ngo disubizemo wapi. Reka nkubwire ufite amaso ushaka kureba imirari ibyo nta kintu bitubwiye. Hari abatareba imirari bararabarira. Ufite amaguru niyo waba ucumbagira. Nta bantu urabona bacumbagira ariko bamerewe neza baryoshye. Kuko reka nkubwire uzirinde kwangiza umuntu w'imbere. Uw'inyuma uyu nguyu nta kintu avuze ko iyo umuntu Imana igiye kuguhuza n'uwawe ari Imana avuye ku Mana, Imana imuhishe iby'imbere iby'inyuma ikamuhishurira iby'imbere. Hari igihe usanga umuntu w'umugabo arikije afite ibimasozi ibipinya bimeze gutya ariko Imana yamuguhishurira ugasanga arutwa na John. Reka rero mbabwire buriya cyangwa wabona John uko bumureba Imana yamugutungira agatoki kakubwira ati wankumiwe nziza cyane imeze itya. Umuntu nshaka kuguhuza nawe ni John. Wagira amahirwe ukamenya kumurebera mu yandi maso, kumurebesha yandi maso cyangwa abisi batazi kurebe batashobora kurebesha amaso tugite ay'umwuka. Imana ikakwereka John, ikakwereka ubwiza bw'ikakwereka agasumba akaba mugufi yusumba barebare bose baba warahuye nabo. Urumva none rero uyu munsi icyo turangirijeho ndagira ngo wikunde. Icyo ni icyambere. Wikundwa akaze cya kabiri. Witeteshe icya gatatu. Witere mbese ujye wisuhuza. Wikorere ibyo ushaka byose kundi muntu yagukorera sibyo. Naho ubundi kakubayeho niba ari ukubyuka uvuga utayi wenda apfuye oya. Iyo ugishobora kuvuga ntabwo uba wapfuye. Niba rero ugishoboye kuvuga vuga uti ndiho sibyo. Ndiho ubishyire mu nzagihe ubishyire mu ndagihe. Ntabwo ari mu nzagihe ntabwo ari mu mpitagihe. Noneho muri segonda urahumeka ibume ugihumeka uriho. Yego ndakwifuriza kubaho mu munezero mu mahoro kwikundwa hakaza. Turangirize kuri ako kantu kuri uyu mugoroba. Ngaho rero amahoro y'Imana abane namwe mwese n'amahoro ya Yesu. Amen.